Ivuga mu rusengero rwanyu ko abarimo icyumba cyangwa se harimo n'uburiri cyangwa se harimo ubwiherero runaka mu pasero cyangwa se bishop ashobora kuba ajyamo kuruhukiramo cyangwa se ashobora kuba yaruhukira mu gihe yananiwe ibyo byo mubivugaho iki uretse ni ukuri kwambaye ubusa ni ukubeshya reka dusobanure iby'icyumba reka tubane iby'icyumba abakristo bitoro zirafatiye uri cyacu mwiteguye guteranya amafaranga miliyoni 10 ukayasubiza ayo gusa oya reka mbabwize kuri aho kugira ngo icyasha kijye ku mushumba wacu ubutabera twese turabizi ni ubutabera nyine hari igihe bitewe n'ibimenyetso cyangwa impamvu runaka ibintu bishobora kuguhama ariko ibyo ngibyo nimba bibaho ko twayateranya nta n'isegonda byadufata kuko tuza agaciro k'umushumba wacu kumubura icyumweru kimwe mutubaze iyo twamuburaga yagiye mu ivuga butumwa ahandi imitima yacu yarahangayikaga rero amafaranga amafaranga nakabazo toto abaye ari na fundraising uwo muntu ashaka ko tumukorera twabikora ariko agakura icyasha ku mukozi w'Imana bivugwa yuko yari afite ba broker bamubwira amazina y'abantu kugira ngo abahanure byaba ari ukuri kawera kubwirije gutanga ikintu muri eglise ukagitanga nyuma y'igihe runaka situation runaka yakugeraho ukumva ukwiye kubyita yandi mazina that's you uwo ni wowe niyo myumvire ufite muri ako kanya ariko nta gihamya cy'uko ubushize babivuga hari umuntu wakurebye urujisho rubi ngo genda utange rero interpretation z'umuntu cyangwa se uburyo umuntu yahinduye isura y'ibintu ntago bishobora guhindura kwizera kwacu nta nubwo bishobora guhindura ubuhamya dufite kuri bishop kuko nabibabwiye giye gutinda kubyara se si kibazo ni cyane si kibazo ni gihangayikisha se ari kivuga abanyarwanda abantu bamwe batukabanigura gafuta byaye ubuse cyo ni gitutsi kibi cyane ubuse ubu nange nicare mvuge ngo basabye bagahora babyara nicare mvuge ngo basabye kiguzi se aba bantu bose barabizi ituro ryishimye yaransengeye yasengeye abantu benshi batandukanye nujya mu buhamya uzasanga narashimye imana ese iryo turo naba narantanze ndiho nshimye imana bizitwa ko ari kiguzi nishuye ntabwo ari kiguzi wishuye merci akiri kuri ibyo jyewe mvuze ko umunsi wa mbere ninjira mu itorero ntiyaranze nzanye n'umuhungu wanjye ikibazo ni jye ngifite jyenyine umwana amaze imyaka 4-5 indege inyana zirahutse zira n'inyana zahutse umwana amaze imyaka 4-5 atiga neza buri munsi kuba bari umutwe bya bindi bagomba kumutera inshinga bakamamagara nkajya muri interna kumufata bakamutera inshinga twinjiye mu itorero atazi ikibazo cy'umwana nibwo bwa mbere ninjiyemo ariko je nari namubwiye ko nzaza mu itorero rye kuko kumushimira kuko nari naramubonye kuri televiziyo yagushima ni ngombwa ibirivuga ababembe 10 bagiye kureba Yesu bamugezeho barakira bavuga ati mugende mu kire umwe wenyine ni wagarutse gushima ni byiza umwanya uragiye ninjiye mu itorero ahita abona umwana ati uyu mwana ikibazo cy'umutwe kiri he afite abana babo ahubwo banje babiri bakuru ndakubwiye ko akukanya nanjye kunsubuza yavuze Robert ye mpagurukana n'abana banjye ngeze hariya amenyesha ikibazo cy'umwana nicyo cyandisaga akabazo umubyeyi wari wese ukiri aho ngaho bivugwa yuko yari afite ba broker bamubwira amazina y'abantu kugira ngo abahanure byaba ari ukuri oya nimureke tubibaze reka tubibaze oya ndabona Claude ibyo ni byo abantu baje bavuga turagira ngo mu binyomoze mwebwe Claude agiye pembeni Claude agiye pembeni Pastor Claude agiye pembeni je ndavuze ibyanjye impamvu turimo turabaza iby'abantu bagiye bamamaza ariko se ko wambashije ntararangiza ikibazo wambashije aho ndagira ngo icyo cyumve nacyo gisubize cyane jewe nasanye jewe n'umwana nta n'umwe wari uzi ko nzana n'umwana ku buryo nabashije niba twari muri covid bagitangira gusa ndabaza niba bari bunyemerere ko umwana atarabura indangamuntu yego tugezeyo umwana aramusengeye
uyo mwana kuva icyo gihe kugeza ubu ari muri universite ntarasubira kwa muganga n'umuntu n'umwe sinari muzi nta ba broker narinzi kuko nkubiye ko twamenya namumenye kuri zoom kuri televiziyo umu broker sinamumenya gute cyewe mu bunyanga mugabo w'ibwange sinagira n'uko mu broker yego so nta mu broker nzi ibyo bintu byose ni ya interpretation bavuga baramubeshye ababona bose ndagenda muzaduha umwanya uhagije shamureke mbabwire sibyo yego yego ibyo mwavuga ibyo ari byo byose ibyo mwavuga ibyo ari byo byose ibyo dushaka rwose sibyo abantu turagira ngo abantu bamenye ukuri nyako kwa muganga Faisal yego babwiye mama ngo ni ngende hakintu babona hari kintu bazigera babona ariko ngeze muri Zerafati ndakira ndi muzima simperuka kunywa ibinini nta n'ikinini nimeruka kunywa amen icyo giye warurwaye ute nagiraga umuriro mwinshi gusa nta kindi kintu yego uwo muriro nawivuje guhera muri ka championnaire nakize ejo bundi imiti nanyoye ukuntu ingana ni myinshi imyinshi pe rero mana ndubuhamya wigenda kwiga byari byaranze yego kwiga bye byarananiye rero njewe kuri njewe yansengeye atanzi ntacyo kimwe arazi kuri njewe ntago yaranzi pe yansanze inyuma abavuga yuko twicaye abagira y'abantu ni ukumubeshya nkanje kuri njewe yego yansengeye nta n'izina ryanjye azi nta n'izina ryawe azi yamenye nyuma pe okay simamya yuko n'amazina yanjye njewe sha ashobora kuba anayibuka biragoye pe ariko nge ndabizi neza yaransenge ari amazi nabonye abantu barimo barasebye reka mbabwire ari amazi mwayemera mutayemera ari amazi arakora pe rero ibyo mwavuga byose ibyo mwakora ibyo byose ndahamya neza yuko akorera imana yo mu ijuru ibyo byo ndabihamya ijana ku ijana murakoze uyu munsi mvuze wenda wavuga uti buriya wasanga hari ukundi aba n'abana ni ibihamya bigenda tuzi neza neza wa mwana uza byaranze ubibona umubyeyi arira aba n'abana bafite ubuhamya aka n'akantu ni nk'agatonyanga mu nyanja k'imirimo imana yakoresheje Bishop Bosco iyo aba habagaho ikiguzi uyu munsi yaba ari miliyaridere iyo aba habagaho ikiguzi twari kumuha kubw'ibyo yagiye adusengera bikakunda yaba ari miliyaridere hanyuma Clarisse urebye ikibazo si ugusenga ikibazo twibandarayeho tubandaye ku bintu bitumye afungwa uyu munsi ikintu cyitwa miliyoni 10 ngo yasabye umuntu kwesha ikintu cyundi yakoreshejwe uburiganya ni foto y'urukoza soni kuri mama bishop nicyo kintu gishingiweho aha tukibaza ese bishop yasabaga amafaranga yatangaga igiciro mu rusengero kugira ngo mutange igiciro cy'amafaranga niyo mpamvu twabasabye ngo mukanya mu rukiko natwe twese dufite amatsiko dufite amatsiko yo kumva ukuntu umuntu ashobora kwita ibintu ayandi mazina niyo mpamvu dushaka kumva koko ese ibyo bintu byagenze gute sibyo twabasabye na Robert turavuga ngo izindi comment zose twazitanga nyuma yo kumva ibirego tukavuga tuti oh maybe no kubera iyi mpamvu uyu muntu yabyumvise gutya ariko uyu munsi wa none Claude dutangira iki kiganiro twasabaga ko nibura inkuru zimaze iminsi ku mihanda dusa n'abazivuguruza gato kuko nta mwanya twagize wo kumuvugaho uyu munsi rero nababwiye ngo akana gatonyanga mu nyanja umuntu wese uri hano n'abatabashije kuza n'abari mu mahanga bagize icyo bavuga views zanyu cyangwa micro zanyu zaruha nta kintu na kimwe turi bukatinga ibyo bavuga rero ibi ni ibihamya ariko ntaho bihuriye n'ibirego n'ibiki Clarisse mubiri gidusoza mu gihe byagaragara ko bishop yasabye uyu muntu amafaranga miliyoni 10 ku ruhande atayamusabye mu rusengero atari atari amafaranga yo gukora umurimo w'imana ari amafaranga yamusabye ku ruhande ngo amusengere abakristo b'itorero zirafatiye uri cyacu mwiteguye guteranya amafaranga miliyoni 10 mukayasubiza ayo gusa oya reka mbabwize ukuri aho kugira ngo icyasha kijya ku mushumba wacu ubutabera twese turabizi ni ubutabera nyine
hari igihe bitewe n'ibimenyetso cyangwa impamvu runaka ibintu bishobora kuguhama ariko ibyo ngibyo nimba bibaho ko twayateranya nta n'isegonda byadufata kuko tuza agaciro k'umushumba wacu kumubura icyumweru kimwe mutubaze iyo twamuburaga yagiye mu mvuga butumwa ahandi imitima yacu yarahangayikaga rero amafaranga amafaranga nakabazo toto abaye ari na fundraising uwo muntu ashaka ko tumukorera twabikora ariko agakuricyasha ku mukozi w'Imana yego ndashaka kuvuga kuri mushumba na nari umukatolike nta nubwo nasengeragayo ariko yarafite ukuntu afite amateraniro kuri TV1 nari ndwaye umutwe kuva 2016 nari ntarinjira no mu rusengero rwiwe ariko yasengeraga abantu nanjye ngira mu kwizera nicara imbere ya televiziyo mu rugo ndasenga asengera amazi kuko nari narivuje umutwe waranze gukira ndavuga ati kubera iki ngiye ntagerageza nkizera ko abandi mbona bakira ndanyishe nyine nda amara gusengera amazi ndayanywa kuva icyo gihe umutwe wayisukira umaze gukira nibwo nahise ngendera gusengera muri Zerafat nimba umuntu agusengera atakuzi ugakira ni gute bamwita ngo numubeshya Imana imugire neza imutabare ntagabeshya kandi turamukunda ni umushumba wacu murakoze yego yego hanyuma naze hano ama yatangajwe bera mu cyanzu atari kuri mwebwe n'izingaruka zabagira dusanze subiramo ikibazo cyawe ibyatangajwe kuri we bavuga yuko wenda yahawe twavuga nk'indongo cyangwa ingi bizwi yagasengera umuntu biramutse bitangajwe yuko byamutangazweho ari ikinyoma bamuharabitse rimwe mwabyakira we mufite wenda kujurira ku byaba byaravuzwe mbere aho ngaho dufite avoka niwe watugira inama muri ibyo ariko icyo nshaka kukubwira twe ntacyaba kidutunguye ntabwo twaba dutunguye nuko basanze ari ikinyoma ahubwo twatungurwa nuko bavuga ko atari ikinyoma inshuti bakunze mwari mukurikiranye ibi bitangazamakuru byari biri hano twagira ngo tumenye ukuri tubahaye ikaze turacyari ku rukiko rwa Kicukiro Kagarama niho turi dutegereje Pasiteri Bishop Harerimana ukurikiranyweho indonke aho bavuga ko yari yemeye zigera mu icumi akaba ari amafoto abwira komanda ati turahuhira akabari ntabwo tumuzi ibyo byatuzanye kugira ngo tumenye umuntu watuvuyemo akabeshyera dadi wacu umushumba wacu mubonye ibibaye mwaketse iki ari ibivugwa n'ibundi byaberaga mu itorero ryanyu byo kuba mwarakwaga amafaranga niba ngo kubonana nawe ibihumbi 10 ngo kugira ngo ujye kumureba byo nk'abantu nyine mu muhasengera mu mazi imyaka vana y'Imana naho ngaho mubeshyira ni ibiki ariko murabizi muri kubica yego ni Teoba kuri nyine kugira ngo n'abantu wenda bamenye iki kiri kuba kano kanya murakoze ntabwo nabwo ibyo bintu ariko nk'abakristo nk'umuhimbaro twigende tusengera muri Zerafat kandi tuhamaze igihe umusengero abantu batura amaturo nk'uko bisanzwe na Bibiliya irabivuga nta gitangaza iyo baje kandi noneho bw'agahato n'abantu b'impande zose baba basira umuntu mu rusengero twese turabizi agenda yitwaje ituro iyo hageraga umwanya wo gutura twaraturaga bisanzwe abo bandi baba bavuga ko baba hari ayandi maturo bakwaga ku ruhande ibyo nibyo tutazi niyo mpamvu byadutunguye natwe kuvuga ko umuntu yaba yarafite miliyoni zigera mu 10 kugira ngo bamusengere kandi twebwe uko duhagaze ahangaha muturebe turi ubuhamya bw'igendera twarasengewe kandi ntayo mafaranga ntayo twigeze twaka urugero nkanjye mfite n'ibihamya byinshi cyane mfite n'impapuro zo kwa muganga mfite amasede yo muri marayi nari narwaye umugongo umeze nabi nendaga kubagwa haburaga iminsi mikeya narahagiye arasengera ndakira ariko nta n'igiceri cy'icumi yigeze anyaka nta kintu na kimwe nigeze nko yigeze ambwira ngo zana iki ngiki kuko nagusengeye ugakira ubu hashize imyaka 5 nta mugongo ndwaye hashize imyaka 5 abaganga barabonye ko bitakiri ngombwa ko babaga uwo mugongo wanjye hanyuma nkibaza ngo abo bandi bazana ibyo bintu bivuga yuko yabatse amafaranga nibo natwe iyo mpamvu natwe twaje hano kugira ngo turebe ese abo bantu by'ukuri
abo bantu ko twasenganye ari benshi nibo bashyira ku mugaragaro tumenye koko bari barwaye iki ese izo ndwara zitakize ibagombaga kubasengera nizihe tuzimenye natwe kuko mu by'ukuri ibyo twabonye twabibonesheje amaso yacu twabihamya nuko buri wese yazaga babaye yamusengeraga nta kiguzi nta kintu kindi yamusabye kandi kindi byaberaga ku karubanda nta byabereye mu muhezo yasengeraga mu rusengero yasengeraga ahantu twese tureba kandi ntago yagendaga robantu wazaga wese amugana wazaga wese arwaye hari n'igihe byakugeragaho utanamenya yuko ari wowe ugashiduka nawe wakize kubera imbaraga za mafuta yarafite mu byukuri rero turahangaha nk'abakristo tubabaye tutishimye kubona umuntu ajya kwandagaza umushumba wacu akandagaza umuntu kandi dusaba ubutabera kuri we ndetse no kuri twebwe ko twababajwe no gusebya umubyeyi wacu murabona iki kibyinshi nyuma ntabwo twabyinjiramo cyane kuko ntabwo turi ribu cyangwa ngo tube abacamanza ariko twizeye ko ubutabera buzareba impamvu ibyihisha inyuma kandi umushumba wacu akarenganuka yaburaniye mu muhezo umwe byakire gute ntabwo twabyishimiye kuko twashakaga yuko babishyira hariya n'uwo muntu bamureze tukamumenya hanyuma natwe tukamenya uko tubisobanura kubera ko buriya biri mu muhezo natwe ntitwamenya nimba batamubindikiranya kandi natwe dufite ubuhamya bwinshi twatanga biravugwa yuko umugore we ari we watanze ariya mashusho cyangwa se ari we watanze amakuru yuko hari umukristo wanyu cyangwa se hari uwo mwasenganaga wohereje ari amafuta yohereza umugabo we ibyo bimwe muzi neza ko umugore ashobora kuba wenda yakurira ibintu nk'ibi cyangwa se agira ibyo gufuha mu idini ryanyu ibyo ntabyo tuzi icyo tuzi tumuzi nka mama bishop ibyo bindi ntabyo tuzi bivuga mu rusengero rwanyu ko haba harimo icyumba cyangwa se harimo n'uburiri cyangwa se harimo ubwiherero runaka mu pasteron cyangwa se bishop ashobora kuba ajyamo kuruhukiramo cyangwa se ashobora kuba yaruhukira mu gihe yananiwe ibyo byo mubivugaho iki ibyo ni ukuri kwambaye ubusa ni ukubeshya reka dusobanure iby'icyumba kuri sale yacu haberaga amakwe murabizi neza iyo umuntu agiye gukora ubukwe agira aho kwambarira i Kanombe urumva icyumba gihari i Kanombe ni cy'abageni biteguriragamo bagiye gusohoka ngo kirimo n'agafirigo ngo bakonjesherezamo ibyo ni ukubeshya ariko iyo firigo iba ari narimo ntabwo ari ikintu cyadanje kuba firigo yaba ari mu cyumba yego icyumba kirimo ni cy'abageni bitunganyirizamo kuko iriya sale yakoreragamo n'ubukwe icyo cyumba nta kindi kintu kibi cyaberagamo ntabwo twikurura ko bijya biberamo byo iyo habaye ubukwe ntabwo tuzi ibyo bikora ntabwo tujya mu bukwe bwe kuko turi abakristo ntabwo tujya mu bukwe bwahabereye ikindi kandi nongeraho ni uko amateraniro yacu aba ari online aba kuri kamera nta gihishwe ikintu cyose kibera ahagaragara ibyo bindi byo mu byumba ntabwo tubizi nta nubwo byemewe ubwo ngubwo kuko twe ibyo tuzi ni uko amateraniro yacu aba online aba kuri kamera afite abakristo bakurikirana online afite n'abakristo baba baraho mu rusengero byose rero bibarira online ibyo bindi byabereye ahubwo aho byo nibyo natwe biri kudutangaza ibi byabaye ku bakristo ngo byavuzwe kuri pasteri wanyu bamwe twahagaze tubona yuko abenshi bamuri inyuma Imana amuvugira twarakize byagenze bityo ariko biramutse ko ari byo bimuhamye bikamuhama ntabwo byakira gute oya biramutse ari byo ntabwo uyu munsi twebwe twabihamya kuko twebwe ntabwo turi ku ruhande rwo kuvuga ko ari byo kuko tutabibonye ubutabera niba ubimuhamya ubwo tuzabyemera nk'abandi bose ariko ubu ngubu twebwe ntabyo tuzi ntabyo twabonye imyaka tumaranye nawe icyo kintu tukimuzi ubundi kino ni umuri gusaba nk'abakristo be nk'abantu harya ubashize igihe ibyumweru bibiri ndakeka afunzwe bitatu ni iki muri gusaba turi gusaba ubutabera yuko bwakora akazi neza ku mpande zombi icyo tuzi icyo tunahamya ni uko arengana turasaba yuko rwose arenganurwa nimusanga ari umwe muri mwebwe ari umwe muri mwebwe wamufungishe ntabwo mvuga mwebwe uko muri batatu aba abo musengana ari mwe muri mwe ubiri inyuma noneho turumirwa hari uwagiye kumusura muri mwe yego twese twaramusuye iryo ryo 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 ryo
nibyo ko agomba gufungurwa kandi natwe ibyo byiringiye dufite ko agomba gufungurwa nta n'iminsi myinshi hari kujya mu pastor wacu afungurwa agomba gufungurwa rwose vuba arabanza ngo izo miliyoni 10 z'imuhamye ngo bazitanga byaba nangwa ntago ari abantu benshi bazitanga just one person umuntu umwe yayitanga ntago miliyoni 10 kwayatanga umuntu umwe yayatanga tukamushiriraho ryo byitikiye n'indushya kababaru n'inyungu so turi gusoza bivuga yuko hari abagore benshi munyangare ko ariko ndago mwagenda n'icyababajije basengeraga ara bamukundaga cyane bavuga mwe ngafite ibyiso byiza afite imirimo myiza ndavuga abagore so ibyo bindenda ko mwahohoraga mwabibonaga koko byari bimeze bite cyane cyane ko ari nabasenga basaba ko bazabaheza bagamwereka bamunda afite umugore iyo twagiye gusenga ibyo bintu byo kuvuga ngo twe twagiye kureba abakunda bishop n'abatamukunda ntabwo twebwe bitureba ibyo bindi bivugwa ku ruhande ngo baramukunda ngo bifite ngo afite amaso ari abantu bazafite umwuka w'ubuhehesi afite umwuka w'ubuhehesi akazataje gusenga afite ibindi bintu bimugenza cyangwa se akaza mutumweho nta wamenye twese ntabwo tubizeye kadutegereze urukiko rukora iki akazi karwo ashobora no kuba ari intumwa ya satani kuko ngo nubundi ngo abana b'Imana igihe babaga bateranye ngo na satani rega yaraza yego nawe rero ashobora kuza nk'umutego akaba ari cyo kintu cyamuzanye ariko Imana yacu twizeye ko ari Imana y'imbaraga iyo twabonye imukoresha twarabibonye byinshi cyane iraza kumukura hano nta nubwo amari iminsi usanga nyine hari uko wenda atari kwisanzura kujya yisobanuye n'abizera barimo wenda navuge uko byagenze ari kubona ko rwose umuntu aramusamije ko bishop ashobora gutahana yababeshye igihe ari cyo nuko nagiye gukurikirana ibyi inkuru cyane cyangwa se nagiye misa nk'ubyinjiramo namenyamo wenda utuntu tutubanga dutandukanye ariko nagiye mbaza n'abaragore kugira ngo wenda banambwire nk'abantu bahora kuri yatorera abantu bahasinye cyangwa se abakristo baho ngo ibi nta kino cyangwa ntago ari ubwa mbere ngo yaba agikurikiranwa kuko ako no mu mwaka wa 2014 inkuru nasomye ku gihe ati bigeze nabwo akekwaho cyane ntabwo yaje kuburana tere kino cyaha ati gisa nkaho cyari nsubira cyaha n'umuntu ngo kwangwa ni ibintu bitari bibaye bwa mbere icyo gihe rya amazi kuba nsubira cyaha babigoranye wende kuba umuntu yataha ahubwo ikintu naje kumenya cyangwa ikintu naje gukurikirana cyangwa se ngo nyimenyereza nuko iyo cyase ashobora kuba yaragihanaguwe muri icyo gihe uyu munsi wenda kikaba wenda cyarongeye kuba wenda cyabaye nubwo umunsi wenda urukiko rutaramushinje mushinjira cyane none icyo cyaha cya mbere iyo bibaye rero nsubira cyaha rero nibwo bita bigorana nyine ugasanga nyine umuntu hari ukuntu nyine batabaye iminyorosho ariko ikintu kirimo ni kimwe nuko bishop umuntu ko umuntu yamusabira ku mana gatatu kuko urabona ko yego burya na ntungane iba mu isi ariko urabona ko yagerageje nibura kwitwararika abona ko nibura hari abantu mutangira ubuhamya bwerezo ko uzi ko ari umuntu ushaka avuga ati njye yamaye amazi ari unusanga ngo nyumugore warwaye indwara y'imyaka myinshi cyane ati njye mfite n'ipapuro ryo kwa muganga ariko nakize cyane yagiye aciye muri za MRI hose byaranze ariko ikintu kirimo ni kimwe yego nta muntu wenda umuntu wese akiri ku isi aba afashe intambara ibihe mu ntambara nta ntungane iba no ku isi ariko ubona ko yagerageje kwitwararika pe ubona ko bishop yagerageje kwitwararika kabisa ikindi cyo nuko kuyobora itorero ingana kuriya rifite abakristo bangana kuriya ntabwo ibyo byaburamo wowe ntabwo byaburamo ariko ubonye ko wabaje no kuti se bite bya deliverance ngo n'icyumba abazi icyo cyumba warokeza muhe ese ko ari amakuru nagerageje gukurikirana ariko uyu savuga ko icyo cyumba gihari neza rusenyo utagira icyumba wowe yatandukanye icyumba wowe wavugaga ikihe gira mvuze icyumba kiri mu rusengero neza rusenyo utagira icyumba tandukanye icyumba rega n'urusengero bitandukanye neza icyumba rega nacyo kigira oya hari icyumba cyo mu rusengero kigira metero kareza cyangwa se uko kiba kingana wowe nabyumvisha uganisha muraganisha mu busambanyi ariko bishop amavuta yarafite uramugira afite amafaranga aguze kuramugira afite amafaranga uramugira afite amafaranga uramugira afite amafaranga kandi urusengero nge nawe mfite kandi urusengero rwe niwe yuka neza bavuze ko rwakiraga ubukwe niwe rwakira ubukwe aho ngaho ku rusengero hari icyumba cyabaga gihari abizera bagiraga gute bajyaga kwambariramo nako baje mu bukwe abageni icyo cyumba urimo gutekerezamo ibindi kandi umva ari cyo bahinduragamo yewe wanyumvishe nabinge nabajije ngo icyo cyumba rusengero ruvuga yuko harimo icyumba ngo bishop ashaka kuba yajya kuruhukiramo mu gihe ashaka kuba naniwe cyangwa se mu gihe hari nk'amasengesho y'imisenga y'abashaka kuba basengeramo bahita mbwa ngo koko icyo cyumba kirahari ariko ibindi bikivugwa cyangwa se ibindi byitwa ko bigikorerwamo ntabwo ari byo ntabwo ari byo kwese avuga
urumva atubwo icyo cyumba nikifashishwa n'abageni mu gihe bashaka kujya guhindura imyenda cyangwa se barimo kwamba bagiye go gutwikurira muri ya mihango y'ubukwe ariko Johnson zikubaho na muntu wagutangira ubuhamya byabigoye cyane ubabigoye ubu sinzi ikintu nakwita sinzi uburiwe bishop ngende ndabona afite amahirwe yo gutaha 90 kwiza bazanwe nk'umuntu wagutangira ubuhamya nka ngiye barahari benshi cyane babonangira abantu b'Imana mbona nagiye nsengera banangira ubuhamya abantu b'Imana nagiye nsengera ngiye banangira ubuhamya ahubwo bavuga ngo ikintu kirimo ni kimwe wenda ushobora no kuwenda wabaho ukaba ngo wenda umuntu runaka wenda bya gutangira ubuhamya ariko byabibabaje nanone barimo babasaba umutangiye buno ubuhamya akaba afitemo nyine ibindi yaba yarakose amahirwe hari nayo gutaha bitewe n'ubuhamya arimo kumutangira ariko nanone byabihora nibwo nahitamo na kumuntu ari mugari noneho biramutse ikibazo kano kanya gihari kirabaza kiti koko dusanze ibyaha arimo kumukurikirana naho cyangwa se ibyaha arimo kumushinja koko bibaye ari ukuri nyine nicyo kintu nakubona icyo kintu nari mubwiye bibaye ari ukuri umuntu yaba ari mugari habaye hari abadamu bari habaye hari abadamu barira bakavuga bati basengeragamo abantu barenga nibura abantu 200 oya ushaka gusanga bayoyoye abantu 200 mwana usengera abantu 200 waho hari asinyamo hafi 300 nta kibazo ngiye mvuze abantu ngiye ngereranye abo nabantu bakiye mwana nago mu bishop ufite imbaraga nka ziri ufite amavuta nkariya yo kurambikaho umuntu ibiganza gakira aga amavuta aratandukanye aya bishop usubana ameza ateho bishop nayo nzi ndasengera haransengera ubwo namenye amavuta arayahe ariko ngiye nigeze kumukurikirana kuri televiziyo ari kuri TV1 mbona hari umuntu waje acumbagira rwose atahe muzima niko kandi nigeze kumugarukaho baravuga ngo buriya ngo muri zisengero z'iyi minsi ngo asigamo abantu nyine ngo mbite ngo iki ku mihanda yacu kuno tubitara oya ngo niba abantu nyine bameze nk'abanetsi ngo nabanetsi ne ngo bita undi bara babroka aba bloga aba bloka bloka nyine ni umuntu uhuza uyu muntu urwaye akamuhuza na bishop noneho akaza kugiramo diro kuno akaba ati rero wowe uzaza wenda nibyo uri muhire akibyo ngo nako bishop yabikora ni urugero turimo kwitangira gatwenda muhire wowe uzaza ucumbagira ariko mu byukuri uzaza ugenda mu kagare wiremaze ariko uzaba usanzwe uzaba uri muzima noneho ikintu kibaho rero ubwo ibicero byo byatanzwe bishop byamaze kujya mu gaseke bishop rero noneho agahita kurambika ikiganza abantu bagahita abona uriruka ngo ngira ngo bishop ujya kuhagera ngo mbese akugaragaza mu bantu cyangwa se mu ruhame avuga n'amazina yawe cyangwa se avuga ati urwaye indwara runaka kubera ko ngo hari undi muntu waciye kuruhande akabaza icyo urwaye none ngo nawe ugahita uvuga ati yego kuko nibyo ibyo ni ibintu bibaho cyane ibyo ni ibintu bibaho cyane urabizi ariko sinzi ko wenda bishop nkurikije amavuta mbonye bamuvugaho ntabwo ibyo wenda yabikora none me nibanga bivuge uziko twagiye kwa yuga gasengera umuntu n'undi afite urugendo ubwiki twagiye kwa yungwe yungwe nawe nigeze zambose twagiye kwa yungwe asengera umuntu agiye gutega indege mu gitondo kandi abizi neza ko agiye kwitegara amubwira ngo ndahanuye ngo nufite indege Nkumi ndahanuye muhi naca n'ufite ukoraho kandi tuzanye ndahanuye muhi naca n'ufite ukoraho ndahanuye nyikoraho nyikoraho mwene data ese ikintu cyakurikiyeho nabibonye na mubroka nawe nge ntago ndimo kubeshya nge mfite n'amashusho ikintu cyakurikiyeho nabonye ibyo bintu mbibonye avuga ati kwa jina na Yesu na mwana wa roho mutagatifu neza soka none so umuntu koko ntago wamanura urugendo kandi n'ubundi yari afite flight none zo nyine wagira ngo wamanura urugendo bidahari kandi n'ubundi yari yabimubwiye hakiri kare ikintu cyemeza kubanuza ikintu cyemeza kubanuza bwakoze nuko ibyo bintu hanuye bibaho maze nyirikurwa umva muhi ndahanuye nuko na kwambara ingofero rimwe na rimwe yo n'izuba ariko ibyo bintu byabibabaje niba yongo yarabikoze niko byagenze ariko nabona hari muri iyi minsi cya kitwa kwihesha ikintu cy'undi kimeze nabi muhe namona y'imana wanjye ko kirimo nacyo kirimo kwihesha ikintu cy'undi nyine kwihesha ikintu cy'undi uriganya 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 shaka kimeze nabi ugasengera umuntu ukamusengera koko akagweza amafaranga ariko ejo ntago azongera kuba yajya kuyagweza ejo agaze azikubwira ati atekemereza ibyanjye agatama atinda kuvaruza bya bintu ntago byaciye cyane ahita kuvaruza vuba twe tubyita guteza ingaro ku mihanda agahita guteza ingaro urumva iyo kintu cyo kirimo wenda ni kimwe nyamuneka n'abizera nabo bitonde bitwararike yego hari abantu bafite amavuta nibyo ariko we n'abatubuze urumva irondo ryiva hari n'abafite ubuto irondo ryivanze n'ibisambo abantu bagerageza nyine barebe ukuntu nabo bajya basenga imana yabo yambwira nabo yakubwira
sinwa ko unategereza nyine ngo ku Imana izamutumaho umuntu kandi nawe yamwibwirira yego pazo reka rero tureke tuze dukurikirane wenda iby'urubanza nzi tumvije bazasomera wenda turaza kumva nyine umwanzuro w'urubanza yegiye bazasomera tuzaga reka twumve uko bimeze aho no tuzamenyera ba abantu bari kuvugwa none tubavuge neza ako byagiye bihirabiswa n'uyu munsi ubuyobozi butubwira ko tutagomba kujya tugaragaza imyirondoro y'abantu mu gihe tutagize ute urwego rutarakora iperereza neza ibyo uvuga byo nibyo so rero reka twisoreze ubu n'ubundi tuzakomeza tugakurikirana ibya bishop ariko reka tumwifurize gutaha rwose abizera rwose ubona ko bakomeze bamusengera ubona ko ari ibintu by'Imana baturyane oya nabakozi imana batura mwanda ariko akomeje kwibanda oya ndabazi ari nabasiga bangwa za B1 mutubari mwereka ama video yanyereke mbabarira nzaba bikwereka reka twisoreze rero ngayo nguko abantu bakoze kudukurikira yego urakoze nawe paso